ugiye kuyavugunya yose anubwo nyajyana ndaye umuntu yanjanira muraza tumva ngiye kuyanywera urimo satani tumva ngiye kuyajugunya umufrango watoye nuburozi Thomson zikawushije neza zirimo umukire wa basmati nibirayi gifiriti byiza birimo cyane rwose yaji yanjye amapera mwayikoze karari papa ibyo bintu byose rero bikuye muri aya mafaranga arasigara ngaya oh my god ariko sheri turukujima kaziki umuceri guri amavuta guri numunyu nago gururiraho burakere weho umva ikintu tugiye kuja turakora ubwo imipaka bayifunguye ugiye kujuraza tujana ibuganda kwenda kanyanga sheri tu none wakora iki None si ntahuzi ko ibikundanye bijanaga. Waruzi ngo bijanaga he? Turaja turajana ibuganda kwenda kanyanga. Uyu ni ufite kontaki. Sinakubwiraga. Kunake kugize uta, kugize huta. Isezerano twembe tugiranye
sezeranya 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 isezerano wembe tugiranye nanumuteze kuri se Says it.